Noheli nziza cyane kuri mwese, nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza n'umuryango wanyu, inshuti n'abavandimwe. Nizere yuko mu by'ukuri uyu mwaka utubera mwiza cyane. Tugiye gutangira umwaka ushize, ibintu byarahindutse, ni byinshi cyane bishobora kuba byaraciye mu maso yawe, mu by'ukuri ukabona yuko utaye icyizere. Ariko kuri ubu ngubu ni ukugira icyizere cyiza. Noneho twinjira mu wundi mwaka w'2021, ndifuriza buri muntu wese mu by'ukuri kwinjira mu mwaka afite intego, afite gahunda, afite ikintu atumbereye ashaka kugira ngo agereho. Mu by'ukuri nibyo mfite ku mutima uyu munsi mbifuriza, kandi nizera yuko mu by'ukuri iyo ushaka ikintu ukagishyiraho imbaraga, ukagishyiraho umwete, nta kabuza ukigeraho. Ni byinshi ushobora kuba ukora bitagenze neza, ariko ukaba wumva yuko hari icyo ugomba gukosora cyatuma ibintu bigenda neza. So ni bimwe rero nakubwira yuko haracyari icyizere kandi gishobora kugufasha cyane mu gutuma ibintu byose bigenda neza. Nta kidashoboka. Niba hari icyo wifuza kugeraho, niba utarabonye ko cyagenze neza mu mwaka w'2020, iki ni cyo gihe cyo kugira ngo uhindure mindset cyangwa se uburyo utekereza yuko nta kidashoboka. Burya iyo washyize imbaraga n'ibitekerezo n'umutima kuri icyo kintu, so byaba ari akazi, byaba ari umukobwa ukunda, byaba se ari icyo wumva ushaka guhindura mu rugo rwawe, niba ubona ko hari ikitagenda ukavuga uti ese nkoze ahangaha n'ahanaha, ese hari ikintu bishobora gufasha mu muryango, ese nikosoye muri ubu buryo n'ubu buryo, ese hari icyo bishobora kongera mu muryango, ese nzanye iki kintu gishyashya mu rukundo rwacu, hari icyo bishobora kongera muri uyu mubano wacu. So ni byiza yuko ugira icyo kintu cyo kumva yuko niba hari icyo wabonye kitagenze neza muri uwo mubano wanyu, ari uyu mwaka cyangwa se iki gihe, niwo mwaka wo kumva yuko wakosora kandi icyo kintu mu by'ukuri kikagenda neza nk'uko ukifuza. Biranshimishije cyane gufata uyu mwanya, kandi ikindi mbashimira cyane abantu twabanye nabo. Ndumva maze hafi imyaka ibiri cyangwa itatu, imyaka itatu ndi gukora kuri YouTube. Abantu bose bangiriye icyizere, abantu bose bumva yuko ibintu mbagezaho mu by'ukuri hari icyo bihindura muri sosiyete. Ndabashimira cyane mbivanye ku mutima, kuba muri abantu b'inkoramutima zanjye, kuba mu by'ukuri mwitanga mureba amavideo yanjye mwiyasheringa, ni kimwe mu bintu bituma mbyuka buri gitondo ntekereza ni ese niki nshobora kongera kuvugaho cyangwa se gukoraho mu by'ukuri cyatuma mu by'ukuri munogerwa cyangwa se mwishimira ibiganiro mbagezaho. So thank you so much mu by'ukuri, sinzi uko nabashimira mwese kuba mufata uwo mwanya wanyu mukareba ibiganiro byanjye. Biranyura cyane, biranezeza cyane. So nicyo kintu numva nashimira cyane muri uyu mwaka dusoje, turi hafi gusoza. Mwabanye nanjye, mwambaye hafi, ibihe ntabwo byari byoroshye, ishuri ryari rinkomereranye, mumba hafi muntera inkunga mu bitugu. Ishuri nararirangije, na graduatinze le 10 z'ukwezi kwa 12. Guys, mwarakoze cyane abantu bankurikirana kuri social media, narabigaragaje naberetse amafoto. Niba ukeneye kunkurikirana wajya kuri Instagram Natasha Kiza 3 kugira ngo ubibone, cyangwa se kuri Facebook ukandika Natasha Kiza nabwo uraza kumbona. So ndabashimira mu by'ukuri buri kintu cyose ushobora kuba mwarangaragarije, comment zanyu, amagambo meza cyane. Ntihabura abavuga ibibi nabyo, ariko mu bibi byanyu bashobora kuba bavuga, akenshi umuntu avanamo isomo, ni nacyo mbikundira. Iyo hari icyo wifuje kuvuga mu by'ukuri utanga opinion yawe, iyo ubona hari ikintu kitagenda ukakivugaho, ni byiza yuko nkirebaho nkacyanaliza nkareba uburyo nagikosora. So ababa batishimiye ibintu mujye musiga ibitekerezo byanyu, ababa bishimiye ibintu namwe mu by'ukuri mujye mubimbwira kugira ngo nkomeze mbahereze ibintu mwifuza kandi mwishimira.
Yeah, so ni ibintu bikeya nari mfite uyu munsi ku mutima mbashimira cyane kandi mbifuriza Noheli nziza aho muherereye hose n'umwaka mushya w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe. So reka twongere tutaramane namwe mu bihe biri kuza. Imana ibarinde cyane aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.